amazina yitwa Kirenga Fiona yitwa Kirenga Fiona ntago ari umurundi ntago ari umugande ntako ntago ari umunyarwanda pire n'umunyarwanda pire cyangwa atuyemo n'ikirundi atuye rwamagana atari umunyarwanda se nago z'abahinde baba hano mu biryogo umukobwa asore n'amati ngiye uko mundeba uko eh uko mundeba nitwa Umuhoza Charlotte Mwese urashaka kuzanga nyemeze rwose mwese ne mwakwiteranya muri 10 mwakwiteranya muri 10 atumva nawe ushobora kuzanga gyurute anyemeze noneho ni foto ya foto cyangwa se ifoto yagiye hanze igaragaza ko bamaze gutabwa muri yombi kuko unarebye neza kuko ni nayo ngofero yambaye nayibonye nitaburiya iriya y'abakarani ngo yagoshobora kuba agiye gufungisha abantu bose bakoresheje wa mukobwa Wow, umukobwa avugaga ngo yamuteye inda ngaramubura yego musara bafungisha mu buye buryo ikintu gihari cyo Yes, reka nangiye mbasuze ndetse mbifurize gukomeza kubwa neza aho muri mudukurikiranye muri benshi ndetse nyamuneka mbabwira ngo mukomeze mukore subscribe muri benshi kugira ngo amakuru tubagezaho nazajye abacika cyangwa se ngo mucikanwe reka nangire mbaragiza cyangwa se mbifuriza gukomeza kunyine kugira icyo nakwita ngo ni imera nziza z'umwaka wako turi mu kwezi kwa nyuma ndetse tukaba turi no mu cyumweru cy'ukwezi kwa nyuma kugeza umwaka urumva ko ni ibintu byahoranye cyangwa se ni ibintu bisa nkaho bitangaje ndetse tuba tugomba kugira ngo dusenge cyane kwa kuri iyi minsi haba hari impanuka nyinshi iyi minsi haba harimo gufungwa kw'abantu benshi iyi minsi harimo ikintu kitwa ngo n'utuntu twishura no gusanga ari ahantu wicaye nimugoroba cyangwa se urwana n'umuntu wawe ukabona habaye nk'ikibazo runaka bikaba ngombwa ko nawe ugenderamo ariyo mpamvu nanjye nkubwira ngo nyamureka dusenge turebe ko tushobora kurangiza uyu mwaka neza ndetse tugatangira n'undi neza nitwa Mwire Jason uyu munsi ntago nicaye inyuma ya kamera cyangwa se ntago ndi mu kizuru cya kamera ubwo ikizuru cya kamera uyu munsi cyarimo umugabo bita Jado umunsi ninjye uri mu kizuru cya kamera uyu munsi nageze gutya ndavuga ati ikizuru nanjye rekanye ivemo n'iziri imbere yanyu ya kamera mujye mundeba kugira ngo ejo mutazamburira nirengera ugasanga nago munanze cyangwa se bigeze ukunje adumeze neza eh ngiye meze neza nari bi is fresh cyaranye meze fresh kabisa wowe ni cyumweru wagitangiye neza cyo cyumweru nagitangiye neza urebye nari bi noneho hari akantu uvuze ngo turi mu cyumweru cyanyuma gisoza ukwezi kwa nyuma icyumwe oya turi mu cyumweru cyambere cyanyuma Eh mvuze cyayo nibeshye nyine ubwo rega kwibeshya bibaho ni cyumweru cyambere gitangira ukwezi kwa kangaye kwa nyuma kumwaka eh ese munsi tariki zingahe tariki 5 ni 5 bivuga ngo turi mu matariki ya mbere agize icyumweru cy'igisozo ku kwezi iki cyumweru cy'ubukirasozo ku kwezi akijyagwara cyane cyatangira ku kwezi icyumweru gitangira ku kwezi uko kwezi gusoza uyu mwaka kwezi gusoza uyu mwaka eh nuko urumva urumva ibintu bisaba kujya nyige bitonekanye ubitekerezeho akaba ari no kwezi kwa nyuma gusoza uyu mwaka yego nuko kwa nyuma kwezi kwa nyuma arakano nasomye kuri Twitter ubundi kwezi kwa nyuma ku mwaka kwa 12 ngo niko kwezi kubamo impanuka nyinshi cyamusa harimo impanuka nyinshi eh uri kujya kumva umuntu mukanya ngo yitabye imana mukanye kumva undi ngo imodoka iramugonze mukanye wumva undi ngo ararwaye kandi mwari muri kumwe bado reka tubanze tunihanishye ngase dukomeze umuryango wa DJ Dizo ni umusore wavuye mu Bwongereza aje kwangunukurukira mu gihugu cy'u Rwanda benshi babyise ko ari pranga cyangwa se ari cyo ariko
akakanya merewe nabi ararwaye ari mu bitaro eh mu minsi ishize nibwo nabonye ifoto ye ari mu bitaro ari gushimira abantu bamubaye hafi abamusura iyi foto ye narayibonye nanjye twaravuganye by the way ubwo nanjye niko akurusanga kano kazi katuzitira cyane ugasanga nabo uri gusura umuntu nabyo bitari byiza kandi umuntu apfuye murasa nicyo kibazo akarwaye mwanga kumusura ngo akazi ngibiki ariko sibyo nzi neza ko byo byose nshuti yanjye wewe ndabizi ko ari umuntu twa ni umuntu usanga bo twakongiye kinini ni umuntu tabura kuba ko hari n'utuntu umuntu apfa nundi ariko turaho tugakemuka no muri twanizwe dufitanye utuntu tw'utubifu turashira nabo ifoto yanyu utubifu twarashize kabisa twarekeye turabicoca nk'abahungu ndamubwira ati uramenye utazatabaruka cyangwa ukagenda dufitanye ikibazo ubanza murabikemura aranishima kuko niba ari ngiye umuntu ushobora kuba waramwe introduce mu Rwanda bwa mbere urumva hari ngiye umuntu ushobora kuba aramufashaga kandi tutaziranye tuvugana gutyo nyuma wenda kaza kuza Kigali wenda kuba wenda arahuye n'ubwo burwayi cyangwa se yarahuye nako kantu kakamukoshona umva ko byari ino byabisanzwe kandi uyu munsi nshuti yanjye aranarwaye badawe ntabwo ari ngombwa wenda nkuvuge ibitaro wenda arwariyemo ariko ararwaye aranarembye ndetse akomeje no gusurwa n'abantu batandukanye nabonye hariyo abantu bagiye bamusura benshi nanjye ngenda mbabona amafoto ngenda nyabona reka tumwifuze ko yaramba ndetse yanasuza n'uyu mwaka agasuza n'undi agasuza n'undi n'indi hafi ahubwo nk'icumi wamwita DJ Dizzo nicyo kintu cya mbere DJ Dizzo hari akandi kantu uzi kaba kari gutrendinga hano hanze akantu kari gutrendinga ni kariya ka video kaba ari abantu baryamaniye mu muhanda bari abantu bakoze iby'intare mu muhanda hari umuntu mu gitondo wanyandikiye hey arambwira ati muhire kuri umunyamihanda muhire ko utuntu twose twabaye imihanda ubu dufiteho amakuru biriya bintu byageze bite ko abantu ubwo twabonye babipostinga cyangwa se bavuga ngo abantu bakoreye biriya bintu biteye isoni ku muhanda ati byagenze bite nshaka kujya mbabwire sitori neza yuko biriya bintu byagenze maze wumve urubyiruko cyangwa se wumve abantu bo muri iyi mihanda yacu ukuntu bameze biriya bintu byabereye ni hano ku Kinamba nimvuga ku Kinamba nyirubwo Kinamba ni kirekire ariko ntabwo nshaka kuvuga exactly ahantu biri wumva ko ahantu byabereye ni ahantu ku kabari ariko nashaka kuvuga izina oya ndaza gushyiramo agafoto kaho barebe ukuntu byari bimeze ariko nshaka kuba ngiye kubamamariza kandi bataranyishyuye mu muhanda se wahamamaza gute uravuga ngo ni keni magana angahe gusa waba wamamaje byaba ari ikibazo ubwo rero ikintu cyabayeho umukobwa amaze gushyiramo uducupa tungahe ariko ngo ni umurundi oya iyi ngo ni umurundi sinzi gusa ikintu cyawe nabibonye neza cyane nabonye ngo ni umurundi utagira n'icyo akora ahubwo ntabwo wabyitaho cyane buriya abanyamakuru bandazanyemeye kubera ko niba iyo yamaze kubata muri yombi ibyo byose hari umwirondoro buriya uzagaragara cyangwa se tukamenya n'ahantu atuye cyangwa se n'ahantu akomoka gusa ariko umusore we amazina nabashije kumenya uziko yitwa Jean de Dieu yitwa niba ari musore reka nze baze reba amazina hano kugira ngo tutaza kubeshya abanyarwanda ariko biteye isoni koko yitwa musore Jean de Dieu none uriya mukobwa wakitwa Umuhoza Charlotte urumva uti byagenze bite rero umukobwa bamaze gushyiramo uducupa turi nk'uko natangiye mbivuga abarihandaga ahantu yarahagaze atuka umundebe bukuru rwose nta musore ushobora kuza ngo anyigone abwira ndetse yabibwiraga abantu be baraganira ariko kuko nyine abamotari bakunda kuba bibera ahantu ukagoroba bashaka abagenzi kuri aho mugwa ku kabari niwe yasanze ku muhanda uvuga ati rwose reka mabwiza ukuri ngiye igihe maze niki nta musore urankosora ubwo nimvuga gukosora abantu bakuru barabyumva bibuke ko hano hantu tuba turebwa n'ingeri zose ati nta musore urankosora rwose pe ati umva niyo bakwiteranya n'icumi ati nawe ushobora kuza rwose ngo agire uko angenza pe banyemeze urumva maze abamotari z'ukuva iyo bavuye bose baraterana ati uvuze ngo iki barahurura umukobwa asubiramo ati ngewe uko mundebe uko
uko mundeba nitwa Umuhoza Charlotte ati n'ese rasho akuzanga nyemeze rwose mwese ne mwakwiteranya muri 10 n'ese mwakwiteranya muri 10 atumva nawo ushobora kuzanga gira ute anyemeze akubiti koni umubaze mu muhanda aho ku muhanda abamotari nabo rero bakunda ikintu cyitwa iki akavuyo cyangwa se bakunda utuntu bitwa ngo twacitse baba aramubwiye ati se wa mukobwa ariko ko tugeze gutya tukagushakira umuhungu rwose w'inkorokoro ufite inkoni akakuzitura akwemeje biragenda bite umukobwa ati uwo muhungu ari hehe ubwo hari hari umuhungu nawe rwose uraho nawe wamaze gusoma ku kanuza n'umaze gushyiramo utundi nawe tune yarari hehe araza avuga ati uyu mukobwa niwe uri kwigira ibyo bintu umukobwa ati we ahubwo wuceceka we nta kintu kimwe ahubwo we wanambwira umuhungu ati none ibyo bintu waze tukabishyira mu gikorwa aho ku muhanda aho ngaho ati ntago turenga ati turenza ha rwose wabushaka kugira ngo wiyenze nawe ahita amukundira amubwira ati reka nanjye nkubwize ukuri nuko tutagomba kurenga aha nta n'isoni ngira rwose ubwo bari basinze rero bari bashyizemo akantu urumva ubwo ikintu cyabaye ngombwa abamotari b'i Kigali nabo bakunda byacitse bahise bakora ikintu cyitwa serikire bahise bakora akazu mbese bahise bubaka inzu ako kanya inzu y'amamoto umutipe zagiyeho ibyo byose turaza gushyiramo karaka video nubwo katagaragara neza turaza gushyiraho udufoto twabo ariko barebe turaza gushyiramo udufoto tutaza kwamamaza ibiteye isoni urumva ariko se ko ari ibintu byamaze kugera ahantu hose video ni abantu bose barayifite ariko ahantu hose yahageze kandi kiza gihari noneho ni foto yafotoye cyangwa se ifoto yagiye hanze igaragaza ko bamaze gutabwa muri yombi kuko unarebye neza koko ni nayo ngofero yambaye nayibonye ni taburiya iriya y'abakarani yari yambaye itaburiya y'abakarani bivuga yuko uriya mugabo asanzwe nyine akora kari akazi ubwo reze ngo byagenze bite ubwo mutare wese bavuga ati ikintu gihari ni kimwe ati musore ni wiyaminiye ukamukubita iyo nkoni niko gakayumva ukamuzitura akemera akemera inote y'ibihumbi bitandatu iraguteganyirijwe ati muzitura iyo nkoni niwumva koko iyo nkoni muzituye koko yamufashe ati akavuga ati nyine nemeye icyaha ati note rwose z'igihumbi esheshatu cyangwa se bitanu wongeyeho igihumbi inote iraguteganyirijwe ntidushaka uwo munsi ntidutange iki ntidutange verisoma umutipe nawe yagiyeho yakoze icyo bita kuzitura ya muzituye aramuzitura mpaka umutipe biranga aramuzitura motari bari aha bacitse urundogoro niba mvishe muri video harimo umuntu wari uri nyine wari muri baga ndakuvuga ngo ngo mwana ngo uzi uko ngo ari kumuzitura abamotari barafana ubwo ikintu cyabayeho umukino ni uko waje kubura iki ntabwo twamenye irangi ntabwo twamenye ngo urangiye ute n'indutsinze n'ubwo nayo ngo bamuhaye bitatu inde umukobwa nyine ubwo urumva ikintu cyabayeho ni handi umukino urangira ari zeru zeru ubwo niba koko babemereye igihembo nyine urumva ko bamaze kumusetsa bamuhaye bitandatu umukobwa bamuha bitatu ese si ubwo sibayakoreye ubu bari mu maboko atari ayabo ubu bamaze kujya mu yandi maboko ibaze uhagaze wambaye ipingu turaziriki ati nazituye umuntu ati ku masaha akuze rwose nta muzituye ati yambwiye ngo nta muntu wigeze umuzitura mu buzima bwe urumva ati ngiye rero ndi umuzituzi ati reka mukuziturire natemera icyaha kiriya kintu ariko umuntu umeze nk'uwo nawe bamufungana n'umuntu wishe umuntu ariko rero reka mubwize ukuri ejo icyo kintu yego ibi bintu ni ibintu rwose biteye isoni pe binababaje none ikibazo ni uko bikorwa n'abantu bitwa ko ari urubyiruko kubera ko uriya musore afite imyaka 33 umukobwa niwe ufite ingahe umukobwa afite gutyo 23 urumva ariko ibaza umuntu ushobora gufata undi
akamujyana ku muhanda w'amatara yaka ariko yavuze ko ari inzoga zabimuteye kandi inzoga ntago ari amata inzoga ifata umuntu umwe iramuzana ifata undi iramuzana bahagarara hagati mu muhanda rwagati bakora ibintu nka biriya ni inzoga iba wataye ubwenge niyo mpamvu bakubwira ngo tunywe rero niyo mpamvu gahunda yatumweresi nagomba mbyumva niyo mpamvu ari gahunda yatumweresi ariko ngarutse ku rundi ruhande nese biriya bintu ni ubwa mbere ni kera tukiga ntuzi ko hari hari abakobwa bari barigize reka mbite ngo babe barigize abantu nyine ngo bishinze reka mbite gutyo yabitaga ngo ni inshinze bitaga ngo ni inshinze kuryo umukobwa ashobora guhagarara akavuga ati ngiye nta muhungu muri no shuri wankubita ibyo se nabyo se eh byabagaho koko wanareba icyo gikobwa avuga ati kigufashe cyata kikuniga ati cyata kikwica nta bakobwa babagaho cyangwa ugasanga umukobwa araho n'abahungu baramutinya urumva ro yiratanaga imbaraga ze n'icyizere none umva ubu ngubu ikintu basigaye birata ngo ngiye nta muntu wanyemeza ati niwe waba ufite amaguru atatu ati ryo mwakwiteranya muri batanu cyangwa icumi ati rwose nakubwiza ukuri reka turebe ibyo bizarangirira reka bino bintu rero tubiharire inzego zibishinzwe cyane cyane ko ikirego cyabo cyamaze ku cyashyikirijwe n'uza ababishinzwe n'ubundi reka dutegereze ko bigera mu bushinjacyaha cyangwa se mu bugenzacyaha n'ubundi kugira ngo bakurikiranwe neza indi nkuru nshaka kugira ngo tugarukeho ni inkuru nayo idasanzwe ndetse ni inkuru abantu benshi bashobora kuba bakwifuza kumenya niyo umukobwa waciye ibintu ku rubuga rwa Instagram cyangwa se uru rubuga rumaze kuba rwakigarurira imitima ya benshi rusange rusakazwaho amafoto ni umukobwa bita Yorodo Queen ni umukobwa uyu munsi umaze igihe kitari gito akoresha uru rubuga ndetse benshi bibaza ko niba koko uyu mukobwa abaho se wowe uremeza urabizi neza ko umukobwa abaho uramunzi ntabwo ndamubona amaso ku maso ni iki kikwemeza akabaho ariko ikintu gihari cyo ni kimwe nigeze gutembera iyo za Rwamagana nza kubaza ari umushuti wanjye uhatuye nayo umuhanzi ndamubaza se mwana ko wajya avuga ko uyu mukobwa atuye hano za Rwamagana ati umwije ukuri wari wamubona arambwira ati uyu mukobwa nigeze murokoho rimwe atariko atuye inaha ati n'agace atuye mu ndakazi nshobora kuba nagenda nkayoboza ati ariko biragoye kuba wamubona urumva amazina ye nyakuri ubundi yitwa kanze nyarebe rwose naje kuyaperereza rwose nyagwaho nivuye inyuma afite isabukuru afite isabukuru rwose amazina ye yitwa Kirenga Fiona yitwa Kirenga Fiona ntago ari umurundi ntago ari umugande ariko ntago ari umunyarwanda pire ni umunyarwanda pire cyangwa afitemo n'ikirundi atuye Rwamagana atari umunyarwanda se ntago z'abahinde baba hano mu biryogo hari umva ko nyine uvuze ko ari umuhinde nyine ko ari abahinde uvuze ati wenda umuntu witwa uriya ni umunyarwanda uvuga ikinyarwanda neza utuye n'i Rwamagana kujya adatuye muri vision city urumva uyu munsi rero iyi tariki nk'iyi afite ibirori byo guhura n'abantu batarenga icumi ni kuri zingahe nabonye ari zingahe n'esheshatu n'eshanu ubwo ni uyu munsi afite ikirori cy'uko agomba guhura n'abantu batarenze icumi abantu b'indobanure kuko kurufata abantu uyu munsi afite abantu bamukurikira barenze ibihumbi magana atatu arakurikirwa cyane urumva ariko yavuze ati mu bantu batarenga icumi b'indobanure ndetse bafite nabyita ngukira reka nsome iyi mesaje icyo nabonye ni uko nakwinjira na telefoni oya ngo telefone zo mugomba kuzisiga ku muryango ngo mugomba kuzitanze reka nsome reba iyo fishi urebe reka nsome ino mesaje ino nuzayashyize hanze kugira ngo bitworohere kuba n'abantu koko niba banagiyeyo yavuze ngo ya existed to offer 10 followers the opportunity to celebrate my birthday with me when the following criteria are to be followed phones are to be left at the entrance a reason that weighs over other people's reason to why you should be invited
natumira abantu 10 ndetse nkabariza n'uburyo cyangwa se opportunities zo rekambyite ko ari nk'amahirwe kambyita amahirwe yo kuba babonana nawe ku isabukuru y'amavuko ngo ndetse ngo ibi bintu bikaba bizashingirwaho mbere yuko binjira icyambere ngo nuko telefone zizasirwa ku muryango kuri gate nta kwinjira na telefone ngo umuntu wese muri abo bantu 10 baza yahisemo cyangwa se bagomba kuba nyine bahiswemo bagomba gusiga telefone zabo kuri entrance ubwo niba abantu bajya mu mahoteli babizi neza handi basakira cyangwa se bagira utegwa nabo bagomba gusiga telefone zabo bakazibarura bakazandika urumva bakinjira nyine bakinjira na device nimwe ishaka kubifotora cyangwa se yurute n'ose kweki uratekereza ari iyi mpamvu yashyize ako kantu ubwo ikintu cyabayeho urumva ubwo ikintu cyabaho wena ibwo nyeka ko ari bwa buryo kugira ngo nyine arinde privacy kwakura mukobwa nyeka ko nawe buraya yazanye system isa nk'ari ari nk'iya Decat kwakundi Decat yabaye higiye kinini nda abantu batamuzi yego abamuzi wenda ashaka kuba tumuzi foto ye nta kibazo kako nyinge ko muze wenda ndamuze wenda Decat naribi ariko ra mukobwa we yirinze kugira ngo agaragare muri public y'abantu benshi handa avuga ati nibura abo bantu kuko nibaramuka bambonye ubwabo nibo bazaza gutanga ubuhamya yuko ngi twamubonye nibo bazabyivugira ariko nta bimenyetso nubwo nyine kuba bamubonye n'ese umuntu nta cyabaye nyine biragoye n'ose waza ukambwira ngo wagiye muri anniversaire ye ngo wagize mvuze ati ngiye nagiyeyo ntaza ngo nkubwireka nkubwira ibintu nabonye ari ahantu ni hahandi rero buri kintu gihari ariko byanga bikunda ntago habamo akantu kagakorogoshwa kakantu gato kaka video uko bihera kose uko umuntu yagezeyo ntago manye neza niba ahantu aho hantu agiye gukora icyo gitaramo hazaburamo n'umuntu wenda ukora mwaho wenda ushobora no kubafata akantu niyo kabara amasegonda abiri ntago ifoto yabura na Kendrick irama bazifashe kandi abanaga kuntu bari bihishe urumva bivuga ngo rero abo bantu nabwo ngo nabantu ngo bagomba kuba ngo bafite impamvu izo ruti z'abandi no wango abafite impamvu nabo barareba muri izo mpamvu bavuga ati kubera iki ari ngiye kubera iki ari ngiye washyizwemo kugira ngo nzije ese impamvu yatanze ni izi iki cyatuma tuvuga ngo ufite ubusobanuro utanga n'impamvu iri gutuma ituma waza kumureba cyangwa se kubonana nawe ni iyihe mpamvu watanga uvuga ngo urajyayo impamvu se nshobora kuza mvuga ati uyu muntu njye ngira ngo ni umuzimu ese umuntu ntagaragara simubona yateze imodoka nk'abandi ntabwo ndamubona avuga ngo yuri indege wenda mubona ku ifoto yanyeretse niba mubonye ku ifoto umuntu ku ifoto n'ubundi yanyeretse ntabwo ari umuntu wundi uyikwereka si ndabona ngo aciye ahantu kuko undi muntu aca ahantu ahita abafotora ati dore arahise si uramubona ngo agiye mu isoko ngo agiye muri supermarket ngo agiye guhaha uwo muntu urumva utavuga ko ari n'umuzimu umuntu ntabwo abaho nturabona n'umuntu wenda baturanye ndavuga ati yiba n'agafoto wenda avuga ngo uyu mukobwa wenda arimo no gukora n'amasuku reka mufate agafoto harakose urabona ndetse tuvuga ngo aba mu nzu se ntabwo ajya asohoka ndetse wumva atari ikibazo wakwibaza ubwo nanjye nshobora kwinjira nkavuga ati uyu muntu ushaka kureba koko niba atari umuzima nkanamukoraho ye nkavuga ati uyu muntu koko mbyemerekaho ndetse n'ubizi ko yesu rero subizi ko akizuka intumwa ze kugira ngo zemere kuko ari we yaberetse mu biganza akabereka bagiye batera ya misumari ngo barebe koko karibu si ibyo si iki kwako ribazaga ati ni gute upfa wo kazuka uzutse ute uri umuzimu turebe za nkovu ati rero ikimenyetso cyari cyane twereka za nkovu arambura arabereka ati dore ngizi wumva ko rero abatangabuhamya nanjye nkeneye kubumva reka tubireke turebe ko ibyo bintu rwose bizubahirizwa wabonye imigati Rayon Sports igiye gucuruza nayibonye ariko ibyo izaribwa kabisa imigati igomba kuribwa niba abafana ba Rayon Sports bose niba bavuga ati bongeye kujya ngiye umugati niba ntawe uhari nta kintu nzongera kariya kantu n'isabune buriya nabo bagatekejeho neza kwako niba asanga hari imigati wenda ikorwa n'ahantu runaka ukamenya migati ya Ragarete umiki niba ari buriya naje gusanga n'abantu akaza n'umugati wa Rayon Sports buriya naje gusanga buriya n'abantu bakunda biriya bintu by'imigati
nabo buriya nabonye batapfa gufataho babonye oya nago uzuko umuntu ashaka kuva kimironga akaza kugura umugati muri Lagarete mu mujye yaba tawuguzeyo akabyihora yaba tawuguza akabireka cyangwa se ugasanga wenda niba agiye kugura wenda nkaji wenda agiye nko kwa Sina Gerard akavuga ati iyi niyo jindi bumwe niba ntayi hari birorere rwose ngayibaze babafana ba Rayon Sports niba yivuga ati na wundi mugati tuzongera kurya cyangwa ugasanga nabandi bakavuga ati okay mugati wa Rayon Sports Urarenz atufite umwemerero atubamva ndumva urenz ati rwose harimo ikintu cyitwa ingano nyinshi atagasoka rikararinganiye uyu mugati no kandi uyu mugati uriye nta gushobora kubyibuha ubwisoko ku bandi n'iri bari kuye urumva ubwo buri kipe niza n'umugati wayo aperi nayo kazana umugati wayo oya narubwo baba bakopeye ubwo baba ari umugukundiro umva ko nabagomba gukora akantu kabo nyine kari kari creative ni babo kakaza ariko n'undi Apple irakopera yako ari akantu yabakopeyeho kari akantu kama jezi Rayon Sports azanye ama jezi y'abafana ako nuko jezi ariko muri iminsi bisanga noho bya bisanga noho byagabanutse kubera ko jezi imbere zarahindaga ariko uyu munsi ndimo umufana cyangwa se umuntu ushaka kuba afite ikipe afana ashaka kuba yajya ahantu runaka bakora imyenda akabwira ati nyine uyu mupira uyu niwe bafite amasampo yabyo bakamukorera uwo mwenda urumva ko ni ibintu bishaka kuba ari byiza kandi buriya nyeka ko abafana nyine aho bava bakagera bose ntago nyine yakora igishoboka cyose wenda akambara umwambaro w'ikipe ye ariko Apele yabizanye nyuma nyine kandi aciyemo n'igihe Apele imbere imyenda yabo ntabwo bisa nkaho yagiye kuri pressure ya Rayon Sports wajya kugura jezi ibihumbi mirongo itanu wowe wange se ko nta kipe mfana urumva kugura jezi ibihumbi mirongo itanu ariko uyu munsi niba ushobora kuba wafata wenda nk'ibihumbi makumyabiri ukagenda ukafata cumi na bitanu ukagenda ugafata ikabutura wenda na t-shirt ukiyambara ugiye gufana cyangwa se waba uri muri siporo iwawe cyangwa se waba uri muri karitsiye iwawe uri kuri relax ugasanga uyambara ni ibintu byiza reka nabo tubashimire iyo proje ni sawa akandi kantu nakahera kugira ngo tukavireho rimwe hari indi nkuru nabonye ivuga yuko ngo yago ashobora kuba agiye gufungisha abantu bose bakoresheje wa mukobwa wa umukobwa avugaga ngo yamuteye inda ngo aramubura yego musara bafungisha mu buhe buryo ikintu gihari cyo uko nabyo cyangwa se mu makuru naje gukurura nuko ngo bari abantu ngo bashobora kuba bashaka kumwicira igitaramo ntabwo nta kuntu bari gushaka kugumura umuntu nta kuntu ahubwo baba bari kugipromotinga oya kugipromotinga kandi bamushinja inda atazi uko byageze atahuye n'uwo mukobwa atazi n'icyo kandi barimo kumutwikiraho ntuse hari ikirego batanze oya nyirubwo niba nagiye we wagiye kugitanga kwa ko yaje gusanga arimo gushaka kumwicira igitaramo kubera ko niba ari kugira ngo bamwangisha abantu bazaza mu gitaramo bavuga ati n'ubundi karaga ngugatera inda kandi umuhungu yamaze kuvuga ko nta ntege yigirira narabyumvise avuga ati ngiye nta ntege ngira nta ntege agira urumva niba nta ntege afite kuki bashaka kugura n'abantu bazaza mu gitaramo cye kuba nta ntege afite nicyo gitumye agiye gutanga ikirego nta ntege afite agafite kubyihanga izo ubona afite intege wowe umuhungu wifitiye ibiro bitarenze mirongo ingahe mirongo itandatu mirongo itandatu na mirongo irindwi izo ntege azikuye koko zo gutera inda ariko nta ugiye kuvuga ngo yamuteye inda basanze irimo se basanze kuko uriya mukobwa atwite aya jado ntabwo wabyitaho cyane waba urabizi ko muri iyi minsi abantu benshi bari igihe basigaye bashaka kuzamukira ku bandi cyane cyane ko n'ibintu bintu by'amaviyuzi byabaye ikibazo basanze atwite atari niye babikonfirima umwana avutse oya ikintu gihari cyo ni kimwe ibyo byose za forensike zifite uburyo bushobora kuba zabikoramo n'ubu nyine kubipima kugira ngo babipime nuko yaba avutse urumva amezi yaba ashize avutse ako si umwana azavuka niyo mpamvu agiye gutanga ikirego kugira ngo abanze barebe koko ko atwite ese koko iyo koko uriya mukobwa aza kuba ari serious koko hariya hantu niyo yabonye heza ho kuba ashobora kuba yatangariza ikibazo cye afite kimukomereye kurya aza kuba niyo muhamagara akanga kumufata se koko niba ari byo ahantu bahuriye ni hehe koko ari byo ubu mbwije ukuri
yago nawe urabize abakobwa kuno bagira akantu k'umutima mubi nk'iyo yatewe inda cyangwa se yahuye nakandi kantu kagashoke nyine kamukorogoshura mu mutwe ubu yabura yago aya ntago yamubura ibaze wateye umukobwa inda ntago yakubura umukobwa inda nguvuge ngo wabuze wabuze ukuri umuteye inda arabimenye arisuzumye Ha. Ha. Umukobwa yakubura mwana? Ntago yakubura. Eh. Je nuko mbizi neza ra. Cha, muri comment muze kutubwira koko. Wateye umukobwa inda? Ese koko ushobora gutera umukobwa inda uka yakubura uyu munsi akakubura nejo. Ariko ntago yakubura burundu ku buryo yakura avuge ndingiye muri social media yange kuvuga ko wanteyinda kwa. Ntago yamubura. Ubu yabura nahana korera uyu munsi yagafite nahana korera buri iki biganiro bya abwo uvuga ngo inyungu bafite mu kwica igitaramo cye nizi nyirubwo nuko nokugumura abantu nyine bazakizamo niba ari umurusha kuzagura nka tebo urumva bona nurugye wenda cyangwa se uzagura tike y'umbe nk'icumi cyangwa 25 agatavuga atenya gusa najya kureba kanyarwaye n'ubundi kirwa gatera abakobwa nati tu nyine nk'inyungu baba bifitemo niza ni rwa rwango ni munyangire ni ishyari ribamo hano ni ishyari ribamo mwana bibutsa yuko na Dainano nawe afite igitaramo yago kizaba ryari reka mbirebe neza kugira ngo tutaza kwibeshya ku matariki byaba ari byiza cyane kugira ngo tujye tureba tuna promoting kugira ngo erega n'ibintu byabo tunatezanye imbere kwako nabarukuntu bajya baduteza imbere kandebe ukwezi nuko ibirori reka ndebe nabandi bahanzi bamaze ukwezi nuko ibirori guherejo nejo so guherejo ra kwezi ko ibirori yero umva ko Kendrick Lamar amaze kugera mu Rwanda Cyo yahageze Bruce Melody nawe yaje urumva ko hongeye hahiye ku kwezi kugeza kurangiye ni sinzi mu baby nabonye nawe ufite ngo white party nuza zari the boss ready afite white party ya danje cha rwose Zari nawe araza arazi inaha mu Rwanda ikigo z'u Rwanda tumaje gutera imbere kabisa urumva Zari araza mu Rwanda siko nabuze Instagram ya Dani none ko ndimo kubona ama fake account gusa ya Dani ya kuri Instagram ya kuri Instagram ikuwa no fake account zonyine rwose Dani se ya kuri Instagram ureba kandebe rwose neza no ndikubona ukwezi umuntu utarabitsa amafaranga izagorana ko yinjoyinga amafaranga ni kimwe no kuyarya ni ikindi cyoroshye ni ikihe niyo mpamvu Scovia yahoze arimo kugira inama abantu batandukanye ababwira ati nyamuneka iyi minsi turimo ntago ari iminsi yo kugira ngo dusesagure amafaranga z'ubushomeri bwo mu kwa mbere se urumva mani buraryana igitaramo cya Dani kizaba ku itariki 15 bivuga ngo harabura iminsi mike abanzi bazaba harimo Ariel Ways akazamo Drama TV Burundi akazamo Crisisi akazamo Norris akazamo Afrika akazamo Christopher na Pifra hamwe n'uwo bita Juno Kizigenza urumva ko Pifra yaherukaga stage ryari nk'izo Pifra ariko Dani akantu yakoze yazanye generation ze zimwe za kera urumva ko nka Norese abantu benshi ntabwo bari bamuherutse Norese ntabwo bari bamuherutse Pifra nuko Christopher nayo ntabwo bari bamuherutse mu by'ibitaramo urumva icyayago cyo kizaba ku itariki 22 amatike yo ni 5, 10, 20, 50 VVIP ibitaramo byo birimo kabisa urumva ko ako kari kanyuzemo kugira ngo nabo
tubamamarize ejo kugira ngo nabo batazavuga ngo nago twabateye ingabo mu bitugu twarabashyigikiye sa makuru si yarayo se buri ya jado sha makuru yarayo amakuru yarayo ikindi kondebera Kendrick Lamar ako zari zarafite ibitaramo byinshi bya White Party eh byinshi kabisa ko na munye nacyo kihagazeho cha umva cha afite ama White Party rwose ari cyafite kizaba muri Ghana eh ari cyafite kizabera muri Kampala Uganda ku tariki 16 ari cyo afite mbona ikintu kizabera kandebera cha ni byinshi koko afite ibitaramo byinshi bya ama White Party ni byinshi kabisa ariko byo byose kwakabenda amatariki ataragera tuzagenda tubinyuramo icyo mu Rwanda cyo tariki ziriho eh nuko mbona afishe ndi kujya nyibura cyo narazibonye cyo kiri bene kuri platform ye n'ibiciro biriho ni bari teba ni 600 eh kabisa nacyo kihagazeho rwose eh tebo y'abantu bane cha kihagaza igitaramo cyanabonye rwose kizajyamo umugabo kigasiba undi pe ako nibyo kigari tumaje gutera imbere Shado subuso twasoreza hara twasoreza hana makuru yaraya reka tubashimire ndetse nyamuneka mukomeze muduteze imbere n'ukuri pe mukore subscribe bose mujye mushyaringa z'inkuru zacu basi zigere kure hega niyo nkunga tuba dukeneye muri mwe gere inkunga gukanda subscribe use ko nta masegonda bisaba kandi subscribe usihangane ntago bigiye kurya megabytes zawe zirenze byiri cyangwa n'ugukanda rwose ugafura kandi ukanze buto eh ejo inkuru yasoga dushyize inkuru bwe tuba mu bambere eh Esogoko. Murakoze mugira ibihe byiza turabakunda. Eh. Ciao ciao.